Yego, reka nongere mbasuze rero kandi mbifuriza umugoroba mwiza bakomeje kudukurikira ndetse n'abakomeje kubana natwe hano kuri Burundi News TV. Isi yose yongeye kwerekeza amaso mu gihugu cy'Uburusiya i Moscow, ahari ibitero bikomeye cyane bikomeje kuhibasira byaturutse mu gihugu cya Ukraine nk'uko bikomeje kugaragara. Perezida wa Ukraine Vladimir Zelensky amaze gutangaza amagambo akomeye cyane, aho muri video imaze gukwiragira ku mbuga nkoranyambaga yongeye kumvikana ashimangira ko Ukraine yabashije kugaba igitero gikomeye cyane ndetse kikangiza byinshi. Aho mu magambo ye yashimangiye ati Ukraine yagabye igitero ku gihugu cy'Uburusiya ndetse twabashije kurasa ahantu hose twashakaga ndetse twangije byinshi. Ibi ngibi kandi bikurikiwe n'amagambo amaze iminsi atangazwa na Perezida Donald Trump washimangiye ko kuba Uburusiya bukiriho ari kubwe cyangwa se ari ku mbabazi ze, akomeza gushimangira yuko Uburusiya bari gukomeza gukina n'umuriro nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Iki gitero cyongeye gutanga gasopo, cyongeye guhagurutsa amahanga, cyongeye kwereka by'umwihariko, cyongeye kwereka isi yose yuko igihugu cya Ukraine kijyanye ndetse kikiteguye guhangana. Ibi kandi byabaye nyuma y'uko uyu munsi ku itariki 2 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka wa 2025 aribwo itsinda rikomeye cyane ryaturutse mu gihugu cyane cyane cya Ukraine ndetse no mu Rusiya bahuriye Istanbul mu gihugu cya Turukiya kugira ngo barebere hamwe uburyo bakwemeza agahenge ndetse banatangize ibiganiro byo guhagarika intambara. Iki gitero bivuga ko cyateguwe mu mezi akabaka kuri 18 yose, kikaba cyangije ibintu byinshi mu gihugu cy'Uburusiya ndetse uyu munsi hakaba habaye n'inama ikomeye cyane, inama y'isi itegurwa igitaraganya na bamwe mu basirikare bakomeye cyane by'umwihariko ndetse yanayobowe na Perezida Vladimir Putin w'igihugu cy'Uburusiya. Byagenze bite? Iki gitero ni ibiki wakimenyaho? Nyemerera tujyane hano muri iki gice cyongeye kwibasirwa n'ibitero bikomeye cyane, aho byaje kwibutsa abatari bakeya bimwe mu bitero byagabwe giturumuka mu ntara ya Kursk hano imbere mu gihugu cy'Uburusiya, aho ingabo za Ukraine zongeye kwinjira mu buryo butangaje, mu buryo bukomeye cyane. Mbifurije umugoroba mwiza mwese abakomeje kudukurikira. Biragoye gukabiriza ubwihanduza cumi ubwabwo cyangwa se ubuhanga bwabaye mu gitero Ukraine yagabye, by'umwihariko yakigabye ku cyumweru mu Burusiya ku gisirikare cy'icyo gihugu kirwanira mu kirere mu bice bigiye bitandukanye by'iki gihugu. Birashoboka ko kandi tudashobora kugenzura ibivugwa na Ukraine ko ibyo bitero n'ubundi byangije ibintu bifite agaciro ka miliyari 7 z'amadolari y'Amerika, ariko kandi icyo gitero cyiswe Operation Spider's Web cyangwa se igitero cy'inzu igitagangurirwa ugenekereje mu kinyarwanda cyabaye nibura by'umwihariko kuri bikeya umuntu yakivugaho, mu gihe ari igitero gikomeje kugenda kivugisha abatari bakeya. Iki gikorwa gitangaje kicengeza amatwara gikomeje guhagurutsa isi ndetse benshi bati iyi ni agasopo ikomeye cyane ku gihugu cy'Uburusiya cyari cyarigize akaraka jyahe. Abanya-Ukraine bamaze gutangira by'umwihariko kukigereranya n'ibindi bikorwa bikomeye cyane bya gisirikare byageze ku ntego yabyo kuva Uburusiya bugabye igitero gisesuye muri Ukraine. Ibyo birimo rero nk'igikorwa cyatumye ubwato bw'intambara bukomeye cyane kurusha ubundi bw'Uburusiya bwo mu nyanja y'umukara bwitwa Moskva burohama, ndetse n'igikorwa cyo kurasa iteme rya Kerch. Ibikorwa byombi rero byabaye mu mwaka wa 2022 hamwe n'igitero cya misile cyo mu mwaka wa 2023 ku cyambu by'umwihariko ikivuko mu Kirundi cya Sevastopol nk'uko bigaragara. Ushingiye kandi ku makuru y'ibanga, urwego rwa Ukraine rw'ubutasi rw'imbere mu gihugu rwameneye ibitangazamakuru iki gikorwa cya gisirikare cyo ku cyumweru nicyo gikoranywe ubuhanga cya Ukraine cyane Ukraine ikoze kugeza magingo aya kuva yatangira kugabwaho ibitero bikomeye cyane. Amashusho ndetse n'amafoto bikomeje kugaragara ku mbuga nkoranyambaga byerekana indege bazikoza kurotse cyane cyangwa se barashe cyane aho zari ziparitse nk'uko bikomeje kugaragara, ndetse umwotsi mwinshi uri gucumba. Muri icyo gikorwa kandi cya gisirikare bivugwa ko cyateguwe mu gihe cy'amezi agera kuri 18, indege nto z'intambara zitajyamo umupilote zizwi nk'amadrone nyinshi zajyanywe mu buryo bwa magendo
Uburusiya zibikwa mu byumba byihariye cyane byo mu makamyo atwara imizigo iremereye cyane zijyanwa nibura by'umwihariko ahantu hane atandukanye kuko bigaragara hagiye hatandukanyijwe n'ubundi na kilometero zibarirwa mu bihumbi, zoherezwa by'umwihariko zinagurutswa mu buryo bw'iyakure zerekeza n'ubundi ku bibuga by'indege za gisirikare z'Uburusiya biri hafi aho ngaho nk'uko amakuru y'ibanga twamaze kugenda tuyakira. Umusesenguzi mu bya gisirikare Serhiy Kuzani yabwiye televiziyo ya Ukraine ati nta gikorwa cy'ubutasi ku isi cyakozwe by'umwihariko ikintu ni kimwe iki ni kimwe cya mbere nk'uko bigaragara. Izi ndege zikomeye cyane z'intambara zifite ubushobozi bwo gutugabaho ibitero rero bigera mu ntera ndende cyane zamaze kwangizwa ku buryo bukomeye cyane. Zari mu Burusiya ari indege bivugwa ko zari 120, gusa none amakuru avuga ko haje kuraswa indege zigera kuri 40. Ubwo ni umubare rero utangaje, ni n'umubare munini cyane. Biragoye gusuzuma kandi ibyangiritse, ariko kandi Oleksandra nk'uko bigaragara umunya Ukraine utangaza amakuru y'ibya gisirikare ku mbuga za internet avuga yuko nubwo izo ndege z'intambara hamwe n'indege zo kuyobora ndetse no kugenzura ibitero zitaba rero zasenyutse nk'uko bigaragara, ingaruka icyo gitero cyagize ahanini cyane ngo nini cyane kuri iki gihugu cy'Uburusiya nk'uko bigaragara. Yanditse ku rubuga nkoranyambaga rwe rwa Telegram ati ingano y'ibyangiritse ni nini cyane ku buryo rero inganda za gisirikare z'Uburusiya uko zimeze ubu ngubu n'ubundi ntizishobora ko n'ubundi ntibishoboka yuko zishobora kuzizahura gutuma zongera gukora mu gihe rero cya vuba kiri imbere nk'uko bigaragara. Izo ndege kandi zikomeye zitwara ibisasu bya misile nizo mu bwoko bwa T-95, 2-22, 2-160. yavuze ko kandi zitagikorwa kuzisana ngo bizagorana kuzisimbuza byo ngo ntabwo bishoboka. Yavuze ko gutakaza indege nka 2-160 yihuta cyane kurusha umuvuduko w'ijwi bizagira ingaruka zikomeye cyane ku buryo bw'umwihariko ku mirwanire y'igisirikare cy'Uburusiya ndetse n'ingufu bakoreshaga bagaba ibitero muri Ukraine mu bice bya Donbass, Donetsk ndetse no mu bindi bice bigiye bitandukanye mu mihoro igiye itandukanye bizakomeza kugorana. Yanditse ati uyu munsi by'umwihariko urebye uburyo ibintu byifashe, ibintu byabaye nabi cyane, Abarusiya batanganukijwe. Ku cyumweru igisirikare cy'Uburusiya rero ngo kirwanira mu kirere cyatakaje atari gusa indege ebyiri zimboneka rimwe cyane zacyo, ahubwo mu by'ukuri ebyiri zihebuje by'umwihariko muri ubwo bushyo muri izo ndege zabashije guhura n'ibibazo bikomeye cyane. Uretse kwangirika kw'izo ndege kandi gushobora cyangwa se ntigushobore n'ubundi kuba ikintu gikomeye cyane nk'uko abasesenguzi ba hano muri Ukraine barimo rero kubivuga. Iki gitero cyiswe Operation Spider's Web cyahaye ubutumwa bukomeye cyane atari gusa Uburusiya ahubwo n'inshuti za Ukraine zo mu burengerazuba bw'isi, Uburayi ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mugenzi wanjye nk'uko bigaragara Komelenko yanditse ku rubuga rw'amakuru rwa BBC mu ishami ritangaza mu rurimi rw'ikinya-Ukraine yibuka ubwo rero aherutse guhurira mu murwa mukuru i Kiev muri Ukraine n'umutegetsi wo muri leta ya Ukraine. Umutegetsi yari abihiwe cyane n'intambara barimo kurwana, aho amahanga yashimangiraga yuko Ukraine ikomeje gukubitwa hababaza. Ikibazo gikomeye cyane nuko rero uwo mutegetsi yabwiye umunyamakuru ati uko Abanyamerika biyemeje by'umwihariko bishyizemo ko twamaze gutsindwa intambara, ibindi byose bikurikira n'ubundi bishingira kuri icyo gitekerezo. Umunyamakuru ku bya gisirikare kandi w'umunya-Ukraine yitwa Lilian Plomarenko we yatangaje ubutumwa ku rubuga rwe nkoranyambaga rwa X yitwa Twitter, avuga ko mu bundi buryo rero akomoza ku nama yabayemo guterana amagambo perezida wa Ukraine Vladimir Zelensky yagiranye na perezida wa Amerika Donald Trump muri Gashyantare uyu mwaka wa 2025. Uwo munyamakuru yanditse ati nuko bigenda iyo igihugu gifite rero ishema cyagabweho rero igitero kimwe
amatwi abo bose bavuga bati Ukraine isigaranye amezi 6 gusa, nta makarita mufite, nta ruvugiro mufite, mu marika amaboko nta kindi kugira ngo rero amahoro aboneke. Uburusiya ntibushobora gutsindwa nk'uko bigaragara. Ubutumwa kandi busobanutse kurushaho ni ubwatangajwe ku rubuga rwa X n'ikinyamakuru cy'inkuru ndende gisohoka rimwe mu mezi 3 cyitwa Business Ukraine cyatangaje n'ishema kiti byaje kugaragara ko rwose Ukraine igifite amakarita, ifite uruvugiro. Uyu munsi Zelensky yakinye nk'umwami wa za drone. Ubu rero nibwo butumwa rero intumwa za Ukraine zitwaje aho zageze mu mujyi wa Istanbul mu gihugu cya Turukiya mu kindi cyiciro cy'ibiganiro bigamije agahenge zigirana n'abahagarariye Uburusiya. Ukraine iracyari mu mirwano nk'uko bigaragara. Wa mutegetsi wo muri leta ya Ukraine yabwiye wa munyamakuru bahuriye i Kiev ku murwa mukuru wa Ukraine ko abanyamerika batangiye kwitwara nkaho n'ubundi inshingano yabo ari ukuganira kubigendanye n'ukuntu bamanika amaboko mu buryo rero bworoshye cyane budaciye igikuba bushoboka. Nuko rero bararakara iyo tutabashimiye, ariko birumvikana nitubikora kuko rero nitwemera ko twatsinzwe. Nubwo Uburusiya bukomeje rero gutera intambwe gahoro gahoro mu buryo rero bugaragara nkaho ari ntakumirwa ku mirongo y'imbere ku rugamba rwo mu karere ka Donbas ni mu burasirazuba bwa Ukraine irimo rero kubwira Uburusiya n'ubutegetsi bwa Trump kudapfobya gutyo gusa mu buryo rero bworoshye cyane ibyo Ukraine ishobora kuzagira nk'uko bigaragara. Gusa ibi bitero bikomeje kuvugwamo amajwi menshi cyane agiye atandukanye. Bamwe bati ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika zagize uruhare rukomeye cyane muri ibi bitero, abandi bati uko byagenda kose OTAN nayo yakomeje kugira uruhare rukomeye cyane muri ibi bitero. Iyi ni imwe mu ntambara zikomeje gutwara ubuzima bw'abatari bakeya cyane cyane ku mpande zombi, kuko kugeza ubu ngubu abasirikare bagiye batandukanye barasa n'abamaze kugenda bahura n'ibibazo bikomeye cyane, aho impande zombi zatangiye kwifashisha abacancuro mu bigendanye n'uru rugamba nk'uko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga. Ibi byose kandi bikomeje gutuma abenshi bakomeza gushimangira ndetse bakaba bakomeza kugenda bagaragaza ndetse banerekana neza yuko uko byagenda kose uru rugamba rukomeje kugenda rugaragara, rukomeje gutera impungenge ndetse n'inkeke. Kugeza ubu amakuru akomeje kugenda atugeraho kandi yemeza neza yuko bamwe mu basirikare bakomeye cyane cyane mu ngabo ziganjemo izo muri Korea ya ruguru kwa Kim Jong Un arizo zikomeje kugaragara mu bice bya Kursk, aho zikomeje guhangana n'ingabo za Ukraine mu gihe Ukraine nayo idashaka kuva ku bintu nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Bashimire abakomeje kudukurikira ndetse n'abakomeje kubana natwe mu makuru n'ibiganiro byacu, aho turaza kugaruka mu kanya turebera hamwe andi makuru akomeye cyane akomeje kugenda aravugwa. Mbifurije ibihe byiza ndetse mbifurije gukomeza kumererwa neza cyane aho muherereye hose mu bice bigiye bitandukanye. Muhahe muronke tugaruke mu kanya turebera hamwe andi makuru akomeje kugenda avugwa hirya no hino mu isi ndetse no mu karere mu burasirazuba bwo hagati ndetse n'ahandi.